Uraho neza. Aha ni kuri Nzambe TV. Amazina yanjye nk'ibisanzwe ni Amos Kabikane Gatanu. Uyu munsi turi mu rugendo rudasanzwe. Tugiye kurebera hamwe abahanzi 10 bo mu Rwanda barimo abagezweho, abashya. Tubwaze kureba uburyo bakoze amateka mu muziki, indirimbo zabo zakunzwe, ubutumwa bwabo ndetse n'uburyo abakunzi babakurikirana n'ibikorwa byabo. Aha turi bwaze gutangira ku mwanya w'inyuma, turebe buri muhanzi uburyo burambuye kugira ngo mushobore kumva neza urugendo rwe n'icyo atekereza mu muziki nyarwanda. Wowe mushya ndagushishikariza gukanda subscribe nimba bikunze, nimba dusanganywe kanda like, share ni comment kugira ngo ibiganiro byacu byiza bya buri munsi bijye bikugeraho mu bambere. Aha ni kuri Nzambe TV. Twihuse ku mwanya wa 10 turasanga umuhanzi witwa Kevin Kade. Kevin Kade ni umuhanzi ukiri muto ariko w'igitangaza. Kevin yatangiye umuziki akiri mu mashuri yisumbuye aho yakundaga guhimba indirimbo mu gihe cy'amasaha yo kwiga. Indirimbo ye Nyanja yatumye amenyekana cyane mu mijyi kanamenyekanisha ku mbuga nkoranyambaga. Kevin avuga ko intego ye ari ukwerekana impano nyarwanda mu Rwanda no hanze, kanashishikariza urubyiruko gukurikira inzozi zabo. Kevin Kade mu byo yivugiye yagize ati, ndashaka gukora indirimbo zifatika zihuza abahanzi bose hamwe n'abakunzi b'umuziki kandi zerekana uburyo urubyiruko rw'u Rwanda rufite impano nyinshi. Ndi umuhanzi ushaka gutanga ubutumwa binyuze mu njyana nshya kandi zigezweho. Mu mwanya wa 9 turasanga umuhanzi witwa Utanice. Bamenyere basanzwe bamuzi. Utanice ni umuhanzi w'umugore mu muziki w'u Rwanda. Afite injyana idasanzwe kandi imiririmbire itangaje. Yatangiye umuziki ubwo yari ari muto, yihugiraga mu mashuri ya muzika, yiga uburyo bwo guhanga indirimbo zifatika. Indirimbo ze nka single zarakunzwe cyane, zifite ubutumwa bw'urukundo n'icyizere. Utanice we yari avuze ati, umuziki ni uburyo bwo guhuza abantu no gutanga icyizere n'ibyishimo. Intego yanjye no gukora indirimbo zifatika kandi zirusha urubyiruko gukunda muzika. Ndashaka ko abakunzi banjye bumva ko bafite aho bahurira n'indirimbo zanjye. Mwanya wa 8 turasanga umuhanzi bita Chibo. Chibo azwi nko ku njyana ya Afro Pop. Chibo ni Afro cyangwa Pop artist izamuka neza. Yatangiye umuziki mu mwaka wa 2018. Afite ibitekerezo bishya byinjiza injyana nshya mu ndirimbo ze. Indirimbo Okipe na Vazi zatumye amenyekana cyane kandi zifasha abakunzi kumva umwimerere w'ijwi. Chibo avuga ko akunda gufasha urubyiruko kumva ko impano zanyu zose zishoboka igihe cyose ukoze cyane. We yagize ati, nshaka gukora umuziki ushobora guhuza abantu bose kandi uhumuriza imitima yabo. Umuziki ni ikintu gituma abantu bava mu byiyumvo bitandukanye bagahuza. Dukomeje twihuse cyane ku mwanya wa 7 turasanga umuhanzi bita Bulldog. Bulldog ni umuraperi w'umuhanga azwi mu njyana ya hip hop. Yatangiye gutunganya rap akiri muto, yiga amagambo y'imibereho, ubutabera n'ubuzima bw'urubyiruko. Indirimbo ze zifite ubutumwa bufatika, abakunzi be barazikunda cyane. Bulldog rero we yivugiye ati, rap ni uburyo bwo gutanga ubutumwa kandi ndashaka ko abakunzi banjye bumva ko bafite ijwi muri muzika yacu. Umuziki ni umurage no guhanga udushya kandi nifuza gukomeza guha urubyiruko icyizere binyuze mu ndirimbo zanjye. Mu mwanya wa 6 twihuse turasanga umuhanzi wita Juno Kizigenza. Juno Kizigenza ni umuhanzi w'icyamamare, ngira ngo muramuzi, benshi muramuzi. Juno Kizigenza afite ijwi rikomeye kandi ry'umwimerere. Yatangiye umuziki kubera gukunda kuririmba mu nsengero no mu mashuri. Indirimbo ze zifasha abakunzi kumva ubutumwa bwimbitse kandi zitanga inspiration ku rubyiruko. Juno Kizigenza we yaragize ati, ndashaka gukora indirimbo zihuza abantu bose kandi zifite ijwi ryumvikana mu buzima bwabo bwa buri munsi. Umuziki ni uburyo bwo guha urubyiruko icyerekezo n'ubutumwa bwiza. Twihuse ku mwanya wa 5 turasanga umuhanzi wita Bryson Dude. Bryson Dude ni umuhanzi ukiri muto ariko ufite impano idasanzwe. Yatangiye gukora indirimbo akiri umwana, agerageza guhuza Afrobeat na Urban Vibes. Abafana be baramukurikira cyane ku mbuga nkoranyambaga n'ibitaramo. Bryson Dude we yagize ati, intego yanjye ni ugukora umuziki uzajya uhuza abakunzi b'ingeri zose kandi unafasha kumva ibyiyumvo binyuze muri Afrobeat na Urban. Ndashaka guha umuziki w'u Rwanda isura nshya. Ku mwanya wa 4 turasanga umuhanzi wita Neringabo. Neringabo nawe muramuzi cyane, ni umuririmbyi w'indirimbo zijyanye n'urukundo umaze kumenyekana mu bitaramo bikomeye. Yatangiye umuziki akiri muto, akunda gushyira amarangamutima mu ndirimbo ze. Neringabo we yaragize ati, umuziki ni uburyo bwo gutanga ibyiyumvo no guhuza abantu kandi nishimira kubona hamwe n'abakunzi banjye bishimira indirimbo zanjye ku mbuga nkoranyambaga n'ibitaramo. Ndashaka gukomeza gukora indirimbo zifatika kandi zifite ubutumwa. Ku mwanya wa 3 naho turasanga undi muhanzi w'umugore ariwe bita Ariel Ways. Ariel Ways ni umugore afite injyana ya Afro hamwe na Pop. Aho Ariel Ways akunze kugaragara mu bitaramo binini. Yatangije umuziki akiri muto, yiga injyana zitandukanye kandi agerageza guhanga n'udushya. Ariel Ways we yaragize ati, indirimbo zanjye zigomba guhuza abantu no kubaha ibyishimo kandi zigatanga ubutumwa bw'urukundo n'imbaraga. Ndashaka guha abakunzi banjye experience itazibagirana. Undi muhanzi abantu benshi bakunze cyane
mwanya wa kabiri turahasanga umuhanzi witwa Kivumbi King. Kivumbi King ni umuraperi w'icyamamare mu Rwanda. Yatangije umuziki akiri muto, we yihugiraga mu kwandika lyrics zifite ubutumwa. Kivumbi King we yaragize ati, guhanga injyana yihariye nicyo kintu cyamfashije gutandukana n'abandi, kandi nifuza ko umuziki wanjye wagira ingaruka nziza mu rubyiruko. Ndashaka guha urubyiruko icyerekezo mu ndirimbo zanjye. Umwanya wa mbere turasanga umuhanzi wita Diazdora. Diazdora ngira ngo muramuzi, ni umuhanzi ukiri mutoya nyine w'ibyiruko. Diazdora ni umwe mu bahanzi bafite ejo hazaza heza mu Rwanda. Yatangiye umuziki akiri muto, yiga uburyo bwo guhanga indirimbo ze zifatika kandi zifite ubutumwa. Abantu mukunda showbiz cyane mumukurikirana, muramuzi, munamukunda. Diazdora we yaragize ati, ndashaka gukomeza guhanga indirimbo zihuza urubyiruko, zifatika kandi zigafasha abakunzi kumva ibyiyumvo byabo binyuze mu muziki. Umuziki ni ubutumwa bwanjye kandi akaba ari ubutumwa bw'ubuzima bwanjye, kandi ndifuza ko abantu bose bumva umuziki ku bwanjye kandi bakumva ubutumwa bwanjye. Nk'ibisanzwe ahangaha ni kuri Nzambe TV. Nagira mbibutse ko twarebaga hamwe impano nyarwanda muri showbiz, abahanzi bo mu Rwanda bafite indirimbo zakunzwe kandi bagakomeza gutera imbere, abahanzi b'ubu n'abashya bose bafasha mu gutuma showbiz yacu iba nziza kandi kurura abakunzi benshi. Nk'ibisanzwe amazina ni Amos Kabikane 5. Aha byari kuri Nzambe TV show. Ndabashimira ko mwari kumwe natwe kuri uru rugendo rwiza, kandi turabashishikariza gukomeza gukurikira umuziki nyarwanda aho muri hose. Ntugende udakanze subscribe, like, share and comment nimba wabikunze.